Ni kane. Ibi ninde wabishyizeho? Ko ndi kubona kujugunya ibintu n'isheserate. Inde? Yewe. Eh? Yewe. Eh? Njyewe. Wowe? Yego yego. Wagize ute? Wari uzi n'ibindi se? Eh. Telefoni yanjye reba nayimenye. Inyi? Reba. Ka telefoni yanjye nayimenye. Nta kibazo. Mukora saa kuri ndi. Ire byose. Ubundi wayogesha kino cyuma ni cyayo zamani. Ibyo bintu. Mena. Ariko uzi ko ibi rimwe bita gutera ati buroke. Bita gutera ati buroke. Iyi kibureki yo twite twandika. Anika anika. Anika. Itwanitse. None se. Njyewe ibi ni ibiki? Ibi ni ibifuniko by'ibikake byawe. By'ibikake byawe. Uzi n'ibindi se? Hari aho ugera ibintu bikagucanga se bikakukaragira ku mutwe. Ku mafaranga twishyure serivisi. Ku mafaranga. Uvuza? Ku mafaranga. Iyi? Ku masharanga. Nawe uri kumva? Ku masharanga. Amasharanga? Yagize ati? Turishyura bino biporo. Neze ntabwo uruzi ibiporo papa. Neze nasangiye nawe. Nasangiye nawe. Umaze gusinda ibyanjye wari uri kunywa isaha ikigage ntiwasinda none. Gasinda uruzi. Wampaye iki? Wagiye kunywa umugezi se. Era ndagira ukwantwaro. Ngera sinzi ibyanjye nazanye ngibi. Yesu! Ngibi nabizanye. Noneho mujya kwizojyana kwiteza abantu. Nabiza. Dore mereza. Iyi ni yabizanye. Wabinone mbwira seriveri azubyishyura nimba wabizanye. Wamubwiye? Njyewe. We seriveri bunamuhamagara. Njyewe ntabwo nasenye. Ajya ngo bamwita King. Urukumva n'umwami yahita kurimbura. Njyewe ntabwo nasenye. Bamwita ngo King n'umwami yahita kumanyagura. Wamamagaye. Muzane. Njyewe ntabwo nasangiye nawe. Yahita kumanyagura ngo ni umwami bamwita by King. Dore. Ari urayikuye. None si ibyanjye yacyumenamo. Iba yengetse. Wamamagaye. Ntabwo nasangiye nawe. Telefone yanjye yamenetse nayogeje irata. Izi nkweto niwanyibye inkweto zanjye ukayambika izi. Izi nkweto. Ngahita tuguranira. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se. Nuko nazanye inkweto nshyashya. Jorobani. Nazanye jorobani. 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 Njye nazanye turubarandi. Aha turashize noneho. Njye nazanye turubarandi y'igitaka. Wanyibye uragenda turubarandi y'igitaka irimo bino byuma byose tuwesana na sitakuzi. Yeza yagura uwe. Ndakukubita. Yarameneye n'inzoga. Ngenda kure. Njye nzagura uwo wa mugabo. Asore. Biri mwigize. None se ubwo uri gufata iwe mwanzuro urata? Ndafatwa mpiri. Yesu! Fata iki? Fata iki? Uyize kunywera inzoga ngo ufate imyanzuro. Rebera nakwitera njye seve yaza kikishyura njyewe. Nakwitera seve yaza kikishyura njyewe. Ugwane, ugwane. Nakwitera njye seve yaza kikishyura njyewe. Ugwane. Nagukubita. Yiko yiko. Chesi chesi. Yeko chesi chesi. Oh no no. Igahambirwa ariko. Gahambira ibiziriko ku maguru. Chesi chesi. Bande ndakubaza. Yiko yiko. Yewe, zashize ariko, zashize. Wasikuze. Yavanga gahambirwa. Yobe mumu. Sinaguze se ntibaguranye rata. Nagukubita. Ugwengetse abakaruzukuru bakita gahambekwe. Ibi uzukuru babita enderve. Urimo satanisha, ntabwo ari gusa. Enderve nakubwiye ngo tuba twagize ute? Mwariga. What your mine? What? No. Wowe. Iriya kwezi se? Wait me, nibyo yako inka wowe. Oya. Tuba twarize what? None ndi kuvuga ngo teke nyine seriveri, ngiye kumubwira ati wishyure nyine. Nta kibazo. Okay. We seriveri. Muhambi. Turishyura angahe? Turishyura angahe? Murishyura 15 yonyine. 15. Kubagira benshi 15. Kubagira benshi bagapfa. Ibyo ntabwo mbwira ngo mpamagare seriveri ujye wishyura. Ninde? Wowe. Ninde? Bande ndakubaza. Ibiki? Niyo murishyura. Ibiki 15? Eh? Ibiki? 15,000 niyo urishyura. Ninde? Ubikubwira nde? Mwebwe nimwasangiye. Hari aho ugera ibintu bikagucanga se ukakwikaragira ku mutwe. Ni 15 bose, ni 15. 15. Ni 15. Yishyura cyane umubosi mani. 15. Reka turi konka kabido munaza nkabikumena. Gahambike. N'agatelefone nka. None kugera telefone. Wowe wabintumye ariko. Naka kwishyura umuhenyi nayo. Uranyishyura. Urimo satanisha, ntabwo ari gusa. Ugarutse. Ukarura yiza. Nutamugara ngo yiza ntabwo mwishyura. Urambaza iki? Uzanye. Ntabwo mwishyura uko byawaniyemo. Zana. Oi. Oni. Dani, ndakukubita njyewe. We. Wowe uranyishyura. Njye telefone yego kwishyura njyewe barayijyanye njye ngo ngenda kwishyura njyewe ngenda kwishyura njyewe. Ntabwo ndakwishyura. Ya? Niwo ibyo ya telefoni ntabwo bindeba, uranyishyura njyewe. Urajya itareba se. Eh? Ibyo ni ibyanyu ariko ariyo nimwasangiye. Nimwasangiye. Eh? Basangiye ugeze hano zano ugeze hano umuntu utari nawe. Mwasangiye ariko mwasangiye ubwo ibintu uri kunzanaho mwasangiye kuko reba ibintu mwakoreye hano iyi ni isuku nkeya urumva. No. Njye mbishatse njyewe najyana n'intebe njyewe.